none tubahaye ikaze kuri Rwanda Nziza TV. Umuhanzi muri gakondo ukunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda, Cyusa Ibrahim, yasohoye indirimbo ifite ubutumwa bukomeye cyane muri sosiyete nyarwanda. Mbere ko dukomeza byinshi kuri ino ndirimbo, reka dushimire buri muntu wese udukurikira hano kuri Rwanda Nziza TV. Tunyibutsa umuntu wa uri mushya gukora subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru mashya tubagezaho, amakuru abagiye agaragara mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Ibuka kudusangiza igitekerezo cyawe hasi muri komenti, maze tugumye tubane gatanu kuri gatanu. Umuhanzi Cyusa Ibrahim uzwi mu muziki wa gakondo, yifashishije inganzo ye anenga ibyo abona mu rubyiruko n'abanyarwanda muri rusange bakora bidahwitse. Ijoro rimwe ryo mu gihe cya guma mu rugo, Cyusa Ibrahim yabuze ibitotsi ahagana saa cyenda, arabyuka afata ikaramu n'urupapuro yandika indirimbo yise Ndabyanze. Yagiye kure mu ntekerezo, yibuka uburyo muri iki gihe havugwa inkuru nyinshi z'abagabo bafata abana ku ngufu, indirimbo zamamaza ubusambanyi n'abasore badashaka gukora ahubwo bakararikira gukura ubutunzi mu bagore. Iyi ndirimbo yasoje kuyandika saa moya za mu gitondo z'icyo gihe cya murugo, yumvikana anenga ibyo agenda abona mu rubyiruko no mu bakuze bitagenda neza. Uyu muhanzi uzwi mu ndirimbo zitandukanye yabwiye Inyarwanda ko nta munyarwandakazi ukwiriye kwamamaza ubwambure bwe ku mbuga nkoranyambaga ngo arashaka amafaranga cyangwa ngo akine filime z'urukozasoni, ngo kuko ari umuco wavuye hanze kandi mubi utagomba kuturanga twe nk'abanyarwanda. Cyusa avuga ko kera umugabo yitwaga umutware kuko ari we maboko y'igihugu, ariko kuri ubu urubyiruko rw'abasore bishoye mu gusenya ingo z'abandi ngo niho bategeye amarongo. Yagize ati "Tekereza kwicara n'ukore ngo utegereje abo upfugura bakaguha amafaranga." Arangiza asubiza ati "Hibyo ndabyanze." Uyu muhanzi avuga ko indirimbo zishishikariza ubusambanyi adazihigiye kuko ntacyo zubaka, ahubwo ziba zishaka gusenya urubyiruko. Yagize ati "Kuri njye bintera ubwoba ngo kuko ubiririmba ibishegu abangavu batazajya bagira amatsiko yo gukora ibyo baba baririmba." Gusa si yavuze ko ibyo bishishikariza mu Rwanda, ahubwo yavuze ko byanze hose ku isi ko bitagakwiye kuranga abantu batuye hano ku isi. Ibikorwa byose mu ndirimbo ye Cyusa yabyise imandwa. Avuga ko nta muntu muzima ufata umwana ku ngufu. Yagize ati "Ugasanga umugabo afashe umwana ku ngufu w'imyaka itanu cyangwa itandatu, uwo ubundi abatagikwiye kwitwa umwana." Cyusa yaherukaga gusohora indirimbo yise Mama, asohora amajwi yayo y'indirimbo ye yatunganyijwe na Bobo Pro, hamwe amashusho atunganywa na Bobo Chris. Iyi ndirimbo nawe wayireba ku rubuga rwa YouTube kuri channel yitwa Cyusa Ibrahim, nawe kuyumvira uburyohe bw'ino ndirimbo. Reba muri description urabona link y'indirimbo, maze nawe ugumye uryoherwe n'uburyohe bw'umuziki gakondo. Turabashimiye cyane kora subscribe kuri Rwanda Nziza TV, usangize igitekerezo cyawe hasi muri komenti, maze tugumye tubane gatanu kuri gatanu. Turabakunda cyane, ciao ciao.